munyemerere mbasuhuze nshuti bavandimwe, Imana iduhana umugisha. Njyewe muganira amazina ni Mugizweneza Jean Paul. Erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki. Abaroma igice cya mbere umurongo wa 16. Muri uyu mwanya rero nifuje yuko twaganira ku cyigisho kivuga ngo igitero cya Satani, igice cya mbere. Dusenga Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, tugushimiye uburinzi n'ineza uhora utugirira uko bwije n'uko bukeye. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Imbere yawe niho tubonera amahoro. Ibyari imisozi ukabihindura amataba, ibyo twabonaga nk'ibidashoboka tugasanga biremeye. Ngaho rero duhe kukwizera kandi uduhe kukwiringira, uduhe kugendana nawe no gukorana nawe, kugira ngo tukwigireho kuko uri umugwaneza. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Reka nongere mbibutse yuko turi kwiga icyigisho kivuga ngo igitero cya Satani. Reka dusome mu byanditswe byera. Ahangaha tugiye kureba uburyo Satani yarwanye urugamba, turebe n'uburyo yaje kurusoza. Turareba ku byerekeranye na Danieli ubwo yajyaga mu rwobo rw'intare. Igihe Dariyusi w'Umumedi yimaga ingoma, yari isanzwe ifitwe n'abami b'Abanyababuloni, yabanje kuvugurura imiterere y'ubutegetsi. Bukeye Dariyo ashaka kugabanya igihugu mu intara 120 ngo azigabire abatware b'intebe bakwira igihugu cyose, kandi abaha n'abatware bakuru 3. Umwe muri bo yari Danieli, kugira ngo abo batware b'intebe bajye babashyikiriza iby'umwami, ngo umwami adapfirwa ubusa. Ariko Danieli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose. Icyubahiro Danieli yahawe cyabyukije ishyari ry'abatware bo muri ubwo bwami, maze bashaka impamvu yose yatsindisha Danieli. Nyamara bamubuzeho impamvu n'imwe, kuko yari umwiringirwa, ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro. Imyitwarire izira amakemwa ya Danieli yakomeje gukaza ishyari ry'abanzi be. Byabaye ngombwa ko bahamya bati, nta mpamvu tubona kuri Danieli keretse nituyibona mu magambo y'amategeko y'Imana ye. Nuko abatware bakomeye n'ab'intebe bajya inama, maze bacura umugambi biringiraga ko uzabashoboza guhitana uwo muhanuzi. Biyemeje gusaba umwami gusinya iteka bagombaga gutegura, ryasabaga umuntu uwo ari we wese mu bwami bwe kutagira icyo asaba Imana cyangwa undi muntu atari umwami Dariyusi mu gihe cy'iminsi 30. Kurenga kuri iri tegeko byagombaga guhanishwa uwaryishe kujugunywa mu rwobo rw'intare. Nk'uko babiteguye, abo batware bateguye iryo teka, maze barishyira umwami Dariyo ngo arishyireho umukono cyangwa ikimenyetso cye. Mu rwego rwo kubyutsa ubwibone bwe, bamwemeje ko ishyirwa mu bikorwa ry'iri teka bizamwongerera icyubahiro n'ubutware bikomeye. Kubwo kutamenya umugambi uhishwe w'ibikomangoma, umwami ntiyasobanukiwe ubunyamaswa bwabo nk'uko bwagaragaraga muri iryo teka, maze yemera amagambo yabo yo kumushyeshya, ashyira umukono we, aricyo kimenyetso
kuri iryo teka. Abanzi ba Danieli bavuye imbere y'umwami Dariyo bishimye cyane kubera umutego bari bateze umugaragu w'Uwiteka. Ubugambanyi bumeze butyo bari bakoze, Satani yari yabugizemo uruhare rukomeye. Umuhanuzi Danieli yari umutegetsi wo ku rwego rwo hejuru mu bwami, bityo abamarayika babi batinye ko ububasha bwe buzaca intege ubutware bafite ku batware bo muri ubwo bwami. Ahangaha ndasubiramo, ubugambanyi bumeze butyo bari bakoze, Satani yari yabugizemo uruhare rukomeye. Ndasubiramo, ubugambanyi bumeze butyo bari bakoze, Satani yari yabugizemo uruhare rukomeye. Umuhanuzi Danieli yari umutegetsi wo ku rwego rwo hejuru mu bwami, bityo abamarayika babi batinye ko ububasha bwe buzaca intege ubutware bafite ku batware bo muri ubwo bwami. Abo bakozi ba Satani nibo bari bateye abatware kugira igomwa n'ishyari. Abakozi ba Satani kandi nibo bari bacurishije umugambi wo kurimbura Danieli, kandi abatware kubwo kwitanga bakaba ibikoresho by'ikibi bashyize uwo mugambi mu bikorwa. Muri kumva ko nubwo Satani yari yagabye kiriya gitero, ariko bariya batware nibo bagizemo uruhare rwo kumwiyegurira. Ntago Satani afite ubushobozi bwo kuba yadufata ku ngufu, ahubwo araza akatwongoshyosha, twamwemerera akatugira ibikoresho bye. Nshuti bavandimwe rero, abafite ishyari ritandukanye, bafite ishyari abantu bari mu nzego runaka, cyangwa abafite ibintu runaka cyangwa imitungo runaka, wowe ukaba ntayo ufite, uyu munsi umenye yuko nta yindi mbaraga irimo igukoresha, ni imbaraga ya Satani. Kandi iyo mbaraga ya Satani nta handi izakugeza uri buze kuhabona, kuko iyo nsomye mu byanditswe birambwira ngo Satani ni umutware w'urupfu. Nta kindi rero Satani atanga, nubwo yaguha ibyiza, ariko inyuma haba hibitseho urupfu. Reka dukomeze dusome turebe. Kugira ngo bagere ku ntego y'umugambi wabo, abanzi b'uyu muhanuzi bishingikirije ku kuntu Danieli yumviraga amahame adakebakeba, kandi ntibibeshye ku buryo babonaga imico ye. Danieli yahise abona umugambi mubisha muri uko gutegura iryo teka, ariko ntiyigeze ahindura imikorere ye hato. Kuki se noneho yari kureka gusenga, kandi aricyo gihe yari abikeneye cyane? Yari guhara ubuzima bwe ubwabwo, aho kugira ngo atakaze ibyiringiro by'uko Imana ariyo aboneraho ubufasha. Yakoraga inshingano z'umutware mukuru atuje, kandi isaha yo gusenga yajyaga mu cyumba cye agakingura amadirishya yerekeye i Yerusalemu nk'uko yari asanzwe abigenza, maze agasenga Imana yo mu ijuru. Imana yacu ishimwe. Reka dukomeze dusome. Ntabwo yagerageje guhisha igikorwa cye, nubwo yari azi neza ingaruka zo kuba indahemuka ku Mana kwe. Umutima we ntiwigeze udohoka imbere y'abacuraga umugambi mubisha wo kumurimbura. Ntiyari kwemera ko bigaragara ko umubano we n'ijuru uri mu kaga. Mu bintu byose umwami yari afitemo uburenganzira bwo gutegeka, Danieli yarumviraga, ariko yabaga umwami cyangwa iteka yaciye. Ariko yaba umwami cyangwa iteka yaciye, nta cyashoboraga kumuteshura ku kuba indahemuka ku mwami w'abami. Uko niko umuhanuzi Danieli yavuze ashize amanga, ariko atuje kandi yicishije bugufi, ko nta butware bwo ku isi bufite uburenganzira bwo kwitambika hagati y'umuntu n'Imana. Nubwo
yari akikijwe n'abasenga ibigirwamana, yari umuhamya udahemuka w'ukuri. Uko yayobokaga ibitunganye ashirutse ubwoba, kwari umucyo urabagiranira mu mwijima w'icuraburindi. Mu by'imico mbonera warangwaga muri urwo rugo rw'abapagani. Kuri iyi si ya none, Danieli ni urugero rwiza rwerekana ubudahemuka no gushiruka ubwoba bya gikristo. Abatware bamaze umunsi wose bitegereza Danieli, bamubonye inshuro 3 ajya mu cyumba cye, kandi bamwumva 3 arangurura ijwi rye asenga Imana. Mu gitondo cyakurikiyeho bajyanye ikirego cyabo imbere y'umwami. Danieli, umutware w'umwami kandi wari wubashywe cyane kandi wiringirwaga, yari yasuzuguye iteka umwami yaciye. Bibukije umwami bati, mbese harya nyagasani ntiwashyizeho ukuboko k'urwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wo wasabye nyagasani, ngo azajugunywe mu rwobo rw'intare? Umwami yarasubije ati, narabitegetse koko, nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Bafite ishema n'isheja ryinshi. Noneho babwiye Dariyo iby'imyitwarire y'umujyanama we yiringira cyane. Bateye hejuru bati, ariko Danieli we wo mu banyagano b'Abayuda nta kwitayeho nyagasani cyangwa iteka washyizeho ukuboko, ahubwo ajya asenga 3 ku munsi. Baramureze. Igihe umwami yumvaga ayo magambo, yahise abona umutego bari bateze umugaragu we ukiranuka. Yabonye ko atari ishyaka. Aya magambo ndayasubiraho. Umwami nawe yarazi kureba, ndayasubiraho rwose. Kabanze yasomye. Yabonye ko atari ishyaka ry'uko umwami agira ikuzo n'icyubahiro, ko ahubwo ishyari bari bafitiye Danieli ari ryo ryabatera intandaro yo gutekereza rya teka ry'umwami. Ndayasubiramo. Yabonye, uwo ni umwami, yabonye ko atari ishyaka ry'uko umwami agira ikuzo n'icyubahiro, ko ahubwo ishyari bari bafitiye Danieli ari ryo ryabaye intandaro yo gutekereza rya teka ry'umwami. Umwami yarirakariye cyane kubera uruhare yari yagize mu kibi cyari cyakozwe, maze ashyira umwete cyane kuri Danieli kugira ngo amukize burinda bwira. Abo batware barogoye umwete umwami yari afite, maze bateranira umwami baramubwira bati, nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ngo nta tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami rivuguruzwa. Nubwo iryo teka ryari ryaciwe huti ntiryahindukaga kandi ryagombaga gushyirwa mu bikorwa. Ahangaha mubonye yuko umwami yagerageje gushaka uburyo yakiza Danieli biranga, ndetse bigeza nimugoro abantu barahenereza bati, ntago bishoboka, ntago birahinduka. Reka dukomeze twumve. Nuko umwami arategeka, bajya kuzana Danieli bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami yari yamubwiye ati, Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo. Twibuke ko ruriya rwobo rwari ruri mu intare, kandi intare zirarya. Aya noneho ikibazo gihari umuntu yakwibaza ni iki ngiki. Ese niba harimo intare, ruriya rutare rwo baruzaniraga iki? Ese ninde muntu wundi wagiye mu rwobo bagashyiraho urutare? Ahari ntabwo bavuga ko ari urwobo, mu byanditswe bavuga ko ari imva, ariko uwo ni Yesu. Yesu ubwo n'ubundi bamushyiraga mu mva, bamushyizemo bashyiraho n'urutare, ariko bisoza avuyemo. Urutare bari bashyizemo
rwari urw'ubwoba kugira ngo atavamo. Kandi Danieli nawe bari bafite ubwoba ko hari intare ziri bunanirwe, ariko nibafungiranamo igitare atari bubone uko havamo intare, byanze bikunze zamara gusonza zikamwataka. Reka twumve. Umwami ubwe ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Danieli bidahindurwa. Nuko umwami asubiza mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa, ntiyamuzimanira ibyo kumucurangira, ntiyarushya goheka. Imana ntiyabujije abanzi ba Danieli kumujugunya mu rwobo rw'intare. Yemeye ko abamarayika babi ndetse n'abantu b'abanyabyaha batyo basoza umugambi wabo, ariko ibyo yabyemereye kugira ngo itume kurokorwa k'umugaragu wayo kurushaho kugaragara, kandi no gutsindwa kw'abanzi b'ukuri no gukiranuka kurushaho guhama. Umuhimbyi wa Zaburi yarahamije ati, ni ukuri umujinya w'abantu uzagushimisha. Reka nsubiremo. Ni ukuri umujinya w'abantu uzagushimisha. Ndasubiramo. Ni ukuri umujinya w'abantu uzagushimisha. Urabisanga muri Zaburi igice cya 76 umurongo wa 10. Satani yagombaga gutsindwa binyuze mu butware bw'uyu muntu umwe wahisemo gukurikiza ibitunganye aho gukurikiza amategeko y'abantu, kandi izina ry'Imana ryagombaga gukuzwa ndetse rikubahwa. Mu gitondo cya kare cy'umunsi wakurikiyeho, umwami Dariyo yihutiye kujya ku rwobo rw'intare, maze ageze hafi yarwo atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro abaza Danieli ati, yewe Danieli mugaragu w'Imana ihoraho, mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare? Ijwi ry'umuhanuzi Danieli ryarasubije riti, nyagasani uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Umwami aherako anezerwa cyane, ategeka ko bakura Danieli mu rwobo. Nuko bamukuramo, basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. Maze umwami ategeka ko bamuzanira ba bagabo bareze Danieli, babazana n'abagore babo n'abana babo, babajugunya muri urwo rwobo rw'intare, zibasamira mu kirere, zibamenagurana n'amagufwa yabo, batararushya bagera mu rwobo hasi. Ahari abacurabwenge batekereje yuko izi ntare zitondaga zitari zizi kuryana, ariko babaroshyemo bamenye yuko nta mikino ibirimo, ahubwo hariya Danieli yasobanuye yuko marayika ari we waje kugira ngo abuze intare ze kumurya. Nshuti muvandimwe, icyampa njye nawe tukibuka yuko hari Imana iturinda, kandi hari abamarayika Imana iduha kugira ngo baturinde. Imana yacu ishimwe. Nuko itangazo ryongera gutangwa n'umwami w'umupagani rihesha ikuzo Imana ya Danieli, rivuga ko ariyo Mana nyakuri. Umwami Dariyo ahera ko yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye mw'isi yose ati, amahoro agwire muri mwe. Nshyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Danieli, bahindire imishyitsi imbere yayo, kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzarimburwa, kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. Niyo irokora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakijije Danieli inzara z'intare. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ishimwe. Nshuti muvandimwe, wowe utwaye ubutumwa bwo guca abantu intege, ugenda wamamaza ubutumwa bwa Satani ngo noneho iramara abantu, reka nkubwire yuko ikibazo atari ibyo Satani iteganya kudukorera, ahubwo ikibazo ni umubano dufitanye n'Imana.
aho kugira ngo ugende wamamaza imigambi Satani afite, aho kugira ngo ugende wamamaza urugamba Satani afite, aho kugira ngo ugende wamamaza imbaraga Satani afite, aho kugira ngo ugende wamamaza ubuhanga Satani afite, aho kugira ngo ugende wamamaza ubucakura Satani afite, genda wamamaza Kristo kuko yaranesheje. Niwe wabashije n'ubundi kuva muri iriya mva, kandi igitare cyari kiriho cyarahiritswe mu izina rya Yesu. N'uyu mwanya afite ubushobozi bwo gukiza abana be, ashobora kugukiza kandi nanjye ashobora kunkiza. Reka dukomere rero tumwiringire. Ijuru riri hafi cyane y'abababazwa bazira gukiranuka. Kristo ahuza inyungu ze n'izabe b'indahemuka, ababarana n'abera be, kandi umuntu wese ukoze kubo yitoranyirije niwe bakozeho. Imbaraga iri hafi kugira ngo irokore umuntu kwangizwa k'umubiri, iri no hafi kugira ngo imukize ikibi gikomeye, itume gukomera k'ubunyangamugayo mu bibaho byose no gutsinda kubw'ubuntu bw'Imana bishobokera umugaragu w'Imana. Haleluya. Iyi mibereho ya Danieli nk'umutegetsi mu bwami bwa Babuloni n'ubw'Abamedi n'Abaperesi ihishura ukuri ko umuntu ukorera inzego za leta cyangwa umunyapolitike atari ngombwa ko aba umuntu utekereza cyangwa ugena ingamba za politike gusa. Ibiramambu ashobora no kuba umuntu uyoborwa n'Imana ku ntambwe yose atera. Muvandimwe, kabone nubwo waba uri mu nzego za leta, ntukumve yuko Satani agomba kugugiraho uruhare. Hoya, ushobora kuba mu nzego za leta ariko ugakorera Imana. Komera, shikama, kandi umenye yuko Imana ariyo yemeye yuko ujya kuri uwo mwanya ufiteho n'ubundi ububasha, wibuke kuyikorera. Danieli wabaye minisitiri w'intebe w'ubwami bwari bukomeye kurusha ubundi ku isi, yari n'umuhanuzi w'Imana kandi yakiraga umucyo uturuka mu ijuru. Ibyanditswe byahishuwe bisobanura uwo muntu wagiraga ibyo ararikira nkatwe, bikavuga ko yari inziramakemwa. Igihe ibyo yakoraga byasuzumanwaga ubushishozi n'abanzi be basanze nta nenge n'imwe ibirangwamo. Yari icyitegererezo cy'uko umukozi wese yahinduka igihe umutima we wahindutse kandi wejejwe, ndetse n'igihe impamvu zimutera gukora zitunganye mu maso y'Imana. Gukurikiza iby'ijuru risaba udakebakeba bizana imigisha yo kuri iyi si ndetse n'imigisha y'iby'umwuka. Reka nongere subiremo. Gukurikira iby'ijuru risaba udakebakeba bizana imigisha yo kuri iyi si ndetse n'imigisha y'iby'umwuka. Ndasubiramo. Gukurikiza iby'ijuru risaba udakebakeba bizana imigisha yo kuri iyi si ndetse n'imigisha y'iby'umwuka. Icyamage nawe muvandimwe tukagera kumvira kudakebakeba, tukamenya kwisubiraho aho twagiye dukebereza, aho twagiye dusuzuguza Imana. Uyu munsi tukongera kwibuka yuko ifite ububasha bwo kongera kudukoresha. Imana yacu ishimwe. Nubwo Danieli yari akiri umusore, kudahuzagurika mu kubaha Imana kwe, kutadohoka ku kwitegeka kwe binyuze mu bupfura butangaje n'ubunyangamugayo bwe, byatumye atona kandi akundwa n'umutware wari umushinzwe. Urabisanga muri Danieli igice cya 9. Iyo mico kandi niyo yaranze ubuzima bwe bwakurikiyeho. Yazamutse mu ntera mu buryo bwihuse, aba minisitiri w'intebe w'ubwami bwa Babuloni. Nshuti muvandimwe, igihe cyose uzaba uri kuzamuka mu ntera, ntukagire ngo Satani irakwishimiye, ahubwo ibigushaka ngo ikwirenze. Ariko humura, Imana izabana nawe. Mu gihe cy'ingoma z'abami bagiye basimburana mu guhanguka
kw'ishyanga ndetse no mu kwima k'ubundi bwami bwategekaga isi yose, ubwenge bwa Danyeli gukorera igihugu kwe neza, urugwiro rwe, ubugwaneza nyakuri bw'umutima, kuba indahemuka ku mahame no gukorana ubushishozi byari bitunganye rwose, ku buryo byabaye ngombwa ko n'abanzi be bahamya ko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa ntabonekeho n'amafuti cyangwa igicumuro. Cyamanye nawe Imana ikabiduha muvandimwe. Danyeli yubashywe n'abantu bamuha inshingano zo kuyobora mu gihugu, kandi bamushinga n'amabanga y'ubwami, kandi yubahishijwe n'Imana nk'uyihagarariye, ndetse yahishuriwe byinshi by'amayobera bijyanye n'igihe kizaza. Ubuhanuzi bwe butangaje nk'uko bwanditswe mu gice cya 7 kugeza mu cya 12 by'igitabo cye ntibwumviswe mu buryo bwuzuye n'umuhanuzi Danyeli ubwe, ahubwo mbere y'uko imihati yo mu buzima bwe irangira, yahawe ibyiringiro by'umugisha ko ku iherezo ry'ibihe, mu gihe gisoza amateka y'isi, azongera kwemererwa guhagarara mu mugabane we. Ntabwo yahawe gusobanukirwa ibintu byose Imana yari yarahishuye bijyanye n'umugambi wayo. Ku byerekeye ubuhanuzi yanditse, yahawe amabwiriza ngo bumba igitabo ugifatanisha ikimenyetso. Ibyo byagombaga gufatanishwa ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Umumarayika yongeye kubwira intumwa y'Uwiteka ikiranuka ati, nuko igendere utegereze imperuka, kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira. Urabisanga muri Danyeli igice cya 12 umurongo wa 4 n'uwa 9 n'uwa 13. Igihe twegereza iherezo ry'amateka y'iyi si, ubuhanuzi bwanditswe na Danyeli budusaba kuba maso mu buryo budasanzwe, kuko buhuje n'igihe turimo. Ibyo Danyeli yahanuye byahuzwa n'inyigisho zo mu gitabo giheruka cy'isezerano rishya. Satani yateye abantu benshi kwizera ko imigabane imwe y'ubuhanuzi bwa Danyeli na Yohana umuhishuzi idashobora kumvikana. Nyamara isezerano rirasobanutse ko umugisha udasanzwe uzaherekeza kwiga ubwo buhanuzi. Amagambo ngo abanyabwenge bazayamenya ku murongo wa 10 yavuzwe ku byo Danyeli yeretswe byagombaga gukurwaho ikimenyetso mu minsi ya nyuma. Naho ku byahishuwe Kristo yahaye umugaragu we, uwo mugaragu ni Yohana, kugira ngo biyobore ubwoko bw'Imana mu myaka magana menshi. Hatanzwe isezerano ngo hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo. Urabisanga mu byahishuwe igice cya 1 umurongo wa 3. Kuguhangwa no guhanguka kw'amahanga nk'uko twagaragajwe neza mu gitabo cya Danyeli n'ikibyahishuwe. Dukeneye kumenya uburyo icyubahiro cy'isi n'ibigaragara inyuma nta gaciro bifite. Mbega uburyo Babuloni n'imbaraga zayo n'ubwiza bwayo isi turimo muri iki gihe itigeze ibigira. Mbega uburyo abantu bo muri icyo gihe babonaga imbaraga n'ubwiza bya Babuloni bihamye rwose kandi bizahoraho. Babuloni yashizeho nk'uburabyo bw'ibyatsi, nk'uko tubibona muri Yakobo igice cya 1 umurongo wa 10. Ni nako ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, ubwami bw'Abagiriki n'ubw'Abaroma byahangutse. Uko ni nako ubwami bwose butubakiye ku Mana ngo ibubere umusingi buhanguka. Ubwami bwomatanye n'umugambi wayo bwonyine kandi bugaragaza imico yayo nibwo bushobora kurama.
amategeko y'Imana niyo yonyine ahamye isi yacu izi. Kwigana ubushishozi ugusora k'umugambi w'Imana mu mateka yaranze amahanga ndetse no mu ishurwa ry'ibigiye kuzabaho kuzadufasha guha ibyo twabonye n'ibyo tutabonye agaciro kabyo nyakuri, ndetse no kumenya intego nyakuri y'ubuzima. Bityo rero nk'uko Daniyeli na bagenzi be babayeho, turebye ibyababayeho mu mucyo w'igihe kizahoraho iteka, dushobora kubaho turangwa n'iby'ukuri bitunganye kandi biramba. Bityo kubwo kwiga amahame y'ingoma y'umwami n'umukiza wacu, ya ngoma ihiriwe izahoraho iteka, dushobora kuba twiteguye maze tukazinjirana nawe muri iyo ngoma ubwo azaza. Imana yacu ishimwe. Muvandimwe, reka nongere nkwibutse yuko Imana igushaka kandi nanjye irashaka kugira ngo iduhindure abakozi bayo muri uru rugamba ruheruka. Reka rero nkwifurize kuba mu bana b'Imana kandi nanjye mbyifurize kugira ngo ubwo Yesu azaba agarutse twe kuzakorwa n'isoni. Kandi nkubwire, niba Imana ibaye igutijije ingoma kugira ngo uburyaho, wa muvandimwe we urye neza ariko wirinde kuyikora mu jisho, kuko niba Imana iguhaye ingoma ngo urye, ntabwo ikubwiye ngo uyihenureho. Ahubwo niba ushaka kuramba mu bwami bwawe, niba ushaka kuramba ku buyobozi bwawe, ubaha Imana, ubaha amategeko yayo. Nibitagenda gutyo, n'ubundi nawe ingoma yawe izavaho. Ngaho rero muvandimwe, reka twe kwamamaza ibyo turimo turebesha amaso y'umubiri, ahubwo twinginge Mwuka Wera abane natwe, kandi twibuke yuko dufite uburinzi bw'abamarayika baturinze, badashobora n'iri na rimwe kudusiga, keretse igihe cyose Imana ibonye yuko ibyo ngibyo, ako karengane nikatugeraho ari icyo kazayiheshaho icyubahiro. Ngaho rero reka twijugunye mu biganza by'Imana, njye nawe tuyiyoboke. Nibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Twarebaga icyigisho n'ubundi kivuga urugamba rwa Satani, igice cya mbere. Dusenge. Turagushimye Mwami Imana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mu maboko yawe niho dushyize ubugingo bwacu. Umuraba ni mwinshi, intambara ni nyinshi, imiyaga irimo irahuha, kandi imivu irimo gutemba, kandi imvura yasaze iri kugwa nabi. Ariko mubyeyi mwiza, reka twe guhanga amaso ibyo byose, ahubwo twigishe kukwiringira no guhamya imbaraga zawe, kugira ngo ubwo uzaba ugarutse twe kuzakorwa n'isoni, ahubwo tuzagusanganire tudafite ipfunwe. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.